Tuza mu mugi. Oroshya. Tuza mu mugi. Ariko afata abakobwa batanu. Nzamufotora none ubuta. Ijya kubarana ni minsi 3. Eka dutubikire abadutumye hanyuma turagaruka mu kanya. Kiganiro BTN Morning Live wowe nuje kure. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabize zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma Chers parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kuye umwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyira ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aho hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa. Nubirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni Rwanda neza rwa station ya engine kubindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 69 32 45. Nibikiri inzozi gutunga ibikoresho byiza kandi bigezweho birimo television, frigo, radio, cookers ndetse n'ibindi byinshi kuko Sayuna Rwanda muri iki gihe cy'imisi mikuru ya Noheli n'ubunani ibiciro babihananuye mu gihe waba wifuza kugura bisanzwe cyangwa kurangura nabyo birakorwa nucikanwe n'aya mayirwe rero Sayuna Rwanda your dreams made real Nibyo koko inzobere zabivuze neza guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo Hitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited Turiko twakuzaniye likeri ziri mu moko atandukanye harimo nka Grand Desire izwi nko musaza wicaye Swagger Whiskey ndetse na Mambo Gin Hitamo neza rero winywere likeri zacu jujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Mark Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekra yawe Mwiriwe papa Mwishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri Ese papa nanjye baranzigamiye Iho muri rero rwose ibintu narabisoje Sinumvishe ufite inzozi zo kuzaba umuganga Yego papa ndashaka kuzaba umuganga Eh koko none se papa manzi kuba ndi mushiki wawe ukamisha yo makuru bimeze biti byo vuganaga n'umuhungu wawe manzi ngo bweze gabe n'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance wewe warubizira yego nari mbizi eh nange ndumva none umwabishyiramo no biroroshye cyane ubwishingizi bufatira kuri telefone yawe Fata telefone ukana kanyenyeri 77 urwego ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri ubundi ugakurikiza amabwiriza very simple numva byorokeza Yagwitagwa tubitayeho yoherwa na pake za internet n'iminota yo guhamagara ku mafaranga make cyane hamwe na bando za MTN 4G wahabwa 60 ku mafaranga 5000 cyangwa 30 ku
kumba frangi humbi bitatu cyangwa jiga 15 kumba frangi humbi bibiri gusa kandi zibando zose zimara iminsi 3 kumba frangi humbi bitanu gusa kandi wabwe iminota itagira ingano cyangwa iminota 3500 kumba frangi humbi bitatu cyangwa uhitemo iminota 1500 kumba franga ibihumbi bibiri gusa izi pake zose zizana na SMS 200 kandi wazikoreshwa amagara ku mirongo yose zikaba zimara igihe cy'iminsi 3 hamagara chattinga streaminga ukora akazi wibereye mu rugo nidagadura ndetse n'ibindi byinshi ku mafaranga make cyane kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake za internet cyangwa akanyenyeri 140 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake zo guhamagara.